Yesu nashimwe bene data, ndabashuje mwese mu izina rya Yesu Kristo, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, aho muherereye mu bihugu bigize Afurika, aho muherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, aho muherereye ku migabane yindi igiye itandukanye, ndabashuje mwese mu izina rya Yesu Kristo, mbifurije umugisha uva ku Mana. Mbere na mbere ndashima Imana ishobora byose, yongeye kunshoboza kuboneka imbere y'ubwoko bwayo n'iby'igiciro cyinshi. Ntabwo nabona icyo naha Imana kugira ngo nyishimire ineza ibingiriye. Ahangaha mba nicaye ntawe utahicara. Nasomye ijambo rirambwira ngo tudakoreye Imana n'ibiti n'amabuye nabyo ubwabyo byaza bigakorera Imana. Rero ni iby'agaciro kenshi n'ineza Imana ibingiriye kumpagarika muri uyu mwanya, nkaganiriza ubwoko bwayo ibiturutse mu bushake bwayo. Ni ukuri reka mbabwire bene data, nawe nugira uwo mwanya ujye ubanza ushima Imana, kuko ni Imana yonyine iba yabishatse. Imana yacu ishimwe. Ibyo tuvuga si uko tuzi kuvuga kurusha abandi, si uko tuzi gushira amanga kurusha abandi, si n'ubwenge turusha abandi, ahubwo ni ineza Imana ibitugiriye. Rero ni ibyo kuyishimira. Imana yacu ntihabwa icyubahiro, ngewe nciye bugufi, Imana iba ariyo ihabwa icyubahiro. Rero abo duheruka kuganira, twaganiriye ku gice kivuga kuri nta bwenge ndetse na nizera buhoro. Twabonye ingaruka zo kutagira ubwenge muri uru rugendo, kandi twabonye n'ingaruka zo kubura kwizera muri uru rugendo. Iyo utagira kwizera ukora ibishoboka byose, ugahanyanyaza, ugakora umurimo w'Imana, ariko kubera kubura kwizera ugaterwa n'abambuzi, bakaguteza amaganya, bakaguteza agahinda, noneho bakakwibagiza yuko hari ibintu by'agaciro biruta ibindi byose. Bakakwereka yuko mu gihe udafite ibifatika, ngo uba ufite amafaranga, ngo uba ufite iki, ko nta kintu uba uvuze ndetse nta n'ikintu uba umaze. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari ibintu by'agaciro kenshi dufite tutabasha gusobanurira abantu ibyo ari byo. Twahawe agakiza, duhabwa umunezero, duhabwa ibyishimo, kandi twahawe n'ijambo ry'Imana nk'umutsima utera imbaraga. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo twabikijwe ubutunzi bukomeye. Ngo nizera buhoro amaze kwibwa amafaranga, akibwa ubutunzi yari afite, ngo ishimwe rye ryamizwe no kwiganyira kuko abuze ubutunzi yari afite. Ariko ngo yari afite amabuye y'igiciro cyinshi. Imana ishimwe. Ayo mabuye ngo iyo aza kuyakoresha neza, aleluya, iyo aza gukoresha neza ayo mabuye y'igiciro cyinshi yari ahawe, bene data ndagira ngo mbabwire ngo yari kurangiza urugendo rwe neza kandi akarurangiza mu mahoro. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Reka ne gutinda mvuga kuri nizera buhoro ndetse na nta bwenge, ariko mu bo abatarakurikiye igice twabanje kivuga kuri nta bwenge na nizera buhoro, ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana, ndabinginga kubw'umwuka wera, kugira ngo musome iki gitabo cy'umugenzi, ndetse mukurikirane n'ikiganiro twaganiriye, ndetse birashoboka ko waba waragikuyemo ibikugirira umumaro, ariko ntukazajye ubyihererana, jya ubisangiza abandi. Nta yindi ntego yo kuba turi ahangaha, ni ukugira ngo abantu babashe kumenya iby'uru rugendo turimo rugana mu ijuru, cyane ko nababwiye yuko iki gitabo kirimo amakuru meza kandi ahagije y'umugenzi kuva atangiye urugendo kuzageza arushoje. Imana yacu nitugirire neza. Reka dusenge nze mbabwira igice tugezeho tugiye kuganiraho uyu munsi. Mana data wa twese uri mu ijuru, mbere na mbere duciye bugufi kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Turagusaba imbabazi aho tugaragara umugayo hose, tweze dutunganye, tubabarire agato na kanini. Mana tweze mu izina rya Yesu. Tunejejwe n'imbabazi zawe, tunejejwe n'urukundo rwawe, tunejejwe n'uko duhagaritse muri uyu mwanya kugira ngo dukore ubushake bwawe. Nunyemerere data wera wo mu ijuru,
mu izina rya Yesu. Ibyo tugiye kuvuga ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nyemerera Data wa twese uri mu ijuru, ubu butumwa tugiye gutambutsa ubuherekeze mu mitima y'ababwumva, kandi bugira imbaraga nyinshi. Ndakubita hasi imbaraga z'umwijima, ibitekerezo bidaturutse kuri wowe byatuma abantu birengagiza ubu butumwa, ndetse ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma badasobanukirwa, mu izina rya Yesu ndagaba ibitero mu isi y'umwuka, mu isi y'umwijima, mu izina rya Yesu. Inzira zose ubutumwa buzanyuramo, ndasenze Uwiteka, Mwuka Wera habe, ingabo zo mu ijuru zihabe, maze tubashe gusobanukirwa icyo ushatse kuvugana natwe muri uyu mwanya. Izina ryawe nirishimwe. Ibutsa buri muntu wese kuba abonye iki kiganiro ko atari impanuka, ahubwo ari umuteguro wawe, bituma arwanya umwanzi wamuriganya, mu izina rya Yesu. Urakoze, ngabana natwe, udushyigikire, utume tuvuga tuvugishijwe nawe, amarangamutima yacu yafate, maze ibyo wagambiriye n'ibyo washatse byose biba ari byo bitambuka mu bwoko bwawe, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibaha umugisha bene data. Nk'uko bisanzwe ni mwene so Ndayisaba Pascal, dusanzwe tubana kuri iyi channel n'ubundi yitwa Ndayisaba Pascal. Niba utarakora subscribe, ndakwinginga kugira ngo uyikore, kugira ngo ibiganiro tunyuzaho ahangaha bibashe kujya bikugeraho, kandi uraba unadushyigikiye. Izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro. Ukore share, ubisangiza abandi. Niba ukurikiranye kino kiganiro, uzajye wandika komenti kugira ngo tubone yuko turi kumwe. Imana ibamere umugisha. Tugiye gutangira igice cyacu cya 21 muri kino gitabo cyacu cy'umugenzi. Ni igice kivuga ngo muriganya. Tugiye kureba uyu muriganya uvugwa muri iki gitabo cy'umugenzi, uko ameze, n'icyo amara muri iki gitabo, cyane ko nta kintu cy'impfabusa kiri muri iki gitabo. Imana yacu nikomeze idushyigikire, kandi Imana yacu nitugirire neza. Igice cya 21 kiravuga ngo muriganya. Aranditse ngo ndota bakomeza inzira, nta bwenge arabakurikira, bagera mu mayira abiri, aho indi nzira ihurira n'iyabo, igenda ibangikanye n'iyabo, bayoberwa iyo bari bucemo, kuko zombi zari zirombereje imbere yabo. Bahagarikwa no kujya inama, bagitekereza iby'inzira. Haza umuntu wirabura wambaye imyenda yera, arabasanga, arababaza ati niki kibahagaritse? Baramusubiza bati turajya mu rurembo rwo mu ijuru, none muri izi nzira zombi ntituzi izatugezayo. Arababwira ati nimunkurikire, kuko nanjye ariyo njya. Nuko baramukurikira, baca mu nzira yari ihuye n'iyabo, igenda izengurukaho hato na hato. Nyuma ituma batera umugongo, bituma batera umugongo ururembo bashakaga kujyamo, maze bakomeza kumukurikira. Hanyuma abageza ku kigoyi batabizi. Uwo muntu wambaye imyenda y'umweru ariko we ari igikara, abageza mu kigoyi batabizi, kibabohaboha bombi, babura icyo bakora. Uwo mwanya umwenda wera uva mu mugongo wa wa muntu wirabura uragwa, maze bamenya aho bari. Bamara umwanya baryamye barira, kuko batabashije kwikuramo. Maze Mukristo abwira mugenzi we ati none nimenyeho icyaha, babungeri ko badutegetse kwirinda bariganya. Uyu munsi tubonye yuko amagambo ya wa munyabwenge ari ay'ukuri, ngo uriganya umuturanyi we abamuteze ikigoyi. Imigani ibice 29 umurongo wa 5. Byiringiro aramusubiza ati
kandi ntibaduhaye urwandiko rutuyobora inzira kugira ngo tutayoba, maze twibagirwa kurusoma, ntitwirinda inzira z'umurimbuzi. Dawidi yaturushije ubwenge kuko yavuze ati kubw'imirimo y'abantu kwitondera ijambo ry'iminwa yawe niko kumpa kwirinda inzira z'abanyarugomo. Zaburi ya 17 umurongo wa 4. Nuko baryama mu kigoyi biganyira, hanyuma babona umuntu urabagirana aje aho bari afite umugozi urimo myinshi bakoresha nk'ikiboko. Ageze aho bari ababaza aho bava n'icyabazanye aho. Baramusubiza bati turi abagenzi bajya i Siyoni, ariko umuntu wirabura wambaye imyenda yera yatuyobeje adutegeka kumukurikira ngo niyo ajya. Uwari ufite icyo gisa n'ikiboko arabasubiza ati uwo muntu yitwa Muriganya, ni intumwa y'ibinyoma, yihinduye nka marayika w'umucyo. Abakorinto ba kabiri ibice 11 umurongo wa 13 ndetse kugeza kwa 15. Aca cya kigoyi arababohora, arababwira ati nimunkurikire mbasubize mu nzira yanyu. Abasubiza mu nzira bavuyemo, bagakurikira Muriganya, maze arababaza ati mwaraye he? Bati twaraye mu bungeri ku misozi y'igikundiro. Ati mbese ntibabahaye urwandiko rubayobora inzira? Bati ye, bararuduhaye. Ati ubwo mwashidikanyaga mbese ntimurakarusoma? Bati oya. Ati kuki? Bati twari twibagiwe. Ati ba bungeri ntibabategetse kwirinda abariganya? Bati ye, ariko ntitwatekereje yuko uwo munyamvugo nziza ari we. Maze ndota abategeka kurambarara hasi, arabakubita cyane kugira ngo abigishe inzira nziza bakwiriye gucamo. Akibakubita aravuga ati abo nkunda ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Ibyahishuwe ibice 3 umurongo wa 19. Maze abategeka gukomeza inzira bakita cyane ku byo babungeri bababwiye n'ibindi. Bamushimira ibyiza yabakoreye byose, bagenda mu nzira nziza bicisha bugufi, baririmba bati mwa bagenzi mwe nimuze mwese tubabwire uko biba ku bagenzi bemeye guteshuka. Twe twafashwe n'ikigoyi kibi cya Muriganya, twari twibagiwe inama nziza batugiriye, hanyuma turagikira maze turakubitwa. Ntitugaya icyo gihano, namwe kibaburire. Imana yacu nitugirire neza. Igice cyacu cy'uyu munsi kiratubwira kuri Muriganya. Ni ahangaha tugisoreje. Mukristo na Byiringiro barimo baririmba bavuga ngo mwa bagenzi mwe, nimuze tubabwire ibiba ku bagenzi bateshuka bakava mu nzira bagakurikira Muriganya. Baravuga ngo muri iyo ndirimbo baravuga ngo twahuye n'ikigoyi. Imana yacu nitugirire neza. Aravuga ngo twarakubiswe, bakubiswe ibiboko kubera kuyoba. Arangije baravuga ngo ntabwo twebwe turimo tugaya icyo gihano, ahubwo turagira ngo namwe kibaburire. Imana yacu nitugirire neza kandi Imana yacu nidufashe. Uyu munsi ntabwo turi bufate umwanya munini, turifuza ko twafata iki gice gitoya. Imana yacu nitugirire neza, tuzajya dufata igice cyose tugisome, cyaba kinini cyaba gitoya. Ijambo riratubwira ngo kubakunda Imana byose bigira gute?
bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Rero nk'uko bisanzwe dusoma igice cyacu cy'uwo munsi, twarangiza tukakivugaho gatoya, munyemerere tuvuge kuri Muriganyaho gatoya, ubundi winginga umwuka wera w'Imana akwigishe ibirenze ibyo ugiye kunyumvana, kubera yuko ni umufasha twasigiwe, kandi ndagira ngo nkubwire ngo umwuka wera ntabwo ari umwihariko wanjye cyangwa w'undi muntu, ahubwo umwuka wera ni uwa buri muntu wese wizeye umwami wacu Yesu Kristo. Nasomye ijambo rirambwira ngo iryo sezerano ni iryanyu abari bahari, n'iry'abana banyu, ndetse n'iry'abari kure bose. Imana yacu nitugirire neza, kandi ndagira ngo nkubwire ngo uri mu mugambi w'Imana, kuko Kristo arimo asengera abigishwa be, yaravuze ngo arimo asabira abigishwa be ko bakomezwa n'Imana. Yarashoje isengesho aravuga ngo ntabwo nsabiye abangaba bonyine, ahubwo n'abandi bose bazakurikira bakizezwa n'aya magambo. Imana yacu nitugirire neza. Yari arimo avuga ngo Imana iturinde umubi. Imana yacu rero nidufashe. Ndagira ngo mvuge gatoya kuri uyu muriganya, mubwire ngo mwene data, muri iyi nzira turimo tunyuramo igana mu ijuru, irimo abariganya benshi, ariko bashamikiye ku muriganya umwe ari we Satani, ariko ajya agaba amashami mu bantu banze kumvira Imana, yarangiza akabakoresha. Ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ry'Imana rirasobanutse kandi ni ukuri. Ijambo riratubwira ngo mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, ubwo abantu bazaba bikunda bakanga ababo. Imana yacu nitugirire neza. Iyo umuntu rero yamaze kuyoba muri uru rugendo, ntabwo yifuza kuburira n'abandi kugira ngo batazayoba, ahubwo yitwikira wa mwambaro yahoze yambaye wera, yarangiza akajya kuyobya n'abandi. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwuka ukorera mu batizera, uyu mwuka ukorera mu banze kwemera Imana no kuyoborwa nayo. Ndagira ngo nkubwire ngo umwanzi Satani ntabwo uzamubona nk'uko bajya bamushushanya afite amahembe ameze gute. Ndagira ngo nkubwire ngo umwanzi yafashe indi gahunda, yiyambika nka marayika w'umucyo kugira ngo abashe kuriganya intore z'Imana niba bishoboka. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Imana yacu nidufashe. Rero ngo bagiye babona uyu muriganya, ubwo bari bahagaze mu mayira abiri, bananiwe gutandukanya inzira yabo ndetse inzira ikwiriye n'inzira idakwiriye. Barangije bahagarara bajya inama, ngo ako kanya haza ngo umuntu w'igikara ariko wambaye imyenda yera. Barangije baratekereza baravuga ngo uyu nguyu ubwo yambaye imyenda yera ntashobora kutuyobya. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ukwiriye kwigenzura uko ugenda n'abo mugendana, kugira ngo ejo batazaguta mu mutego utabizi. Ariko sinshaka gutinda kuri ibyo cyane, ahubwo ndashaka kuvuga gatoya mu Kristo. Bamaze kugera muri icyo kigoyi, muri iyo migozi bagahambirwa, ngo uwo nguwo wari wambaye imyenda yera, umwenda wamuvuye mu mugongo, bahita bamenya aho bari. Ndagira ngo nkubwire ngo muri uru rugendo hari abantu bamenye yuko bayobye, ariko nk'aho bagaciye bugufi ngo binginge Imana, bemera icyaha cyo kuyoba bakoze, barangiza bagakomeza kwihagararaho ngo abantu batamenye yuko bagiye mu ntege nke. Ariko ndagira ngo nkubwire mwene data, ukimara kumenya yuko wagiye mu ntege nke, byari bikwiriye uwo mwanya yuko uhita uca bugufi ukemera intege nke zawe. Uwiteka ari hafi yacu kugira ngo atwambike imbaraga. Uwiteka ari hafi yacu kugira ngo atubabarire intege nke izo arizo zose wagira. Ntukajye wihagararaho cyangwa wirarire, ahubwo jya uhita uca bugufi muri uwo mwanya. Arangije mu Kristo aravuga ngo nabimenye, aravuga ngo nimenyeho icyaha. Imana yacu nitugirire neza. Abungeri babahaye umuzingo w'igitabo, bari bakwiriye kuwusoma. Imana yacu nitugirire neza. Babahaye urwandiko rubayobora inzira, iyo baza kwita kuri rwa rwandiko ntabwo bari kuyoba n'umunota umwe cyangwa isegonda, ahubwo bari kuguma mu nzira uko bikwiriye.
ndagira ngo nkubwire ngo mwene data mushiki wanjye wowe uneze amatwi muri kano kanya kandi wowe ungurikiye, ndagira ngo nkubwire ngo twahawe ijambo ry'Imana nk'umuyobozi utuyobora muri iyi nzira, kandi twahawe umwuka wera niwe udufasha ibyo tutabasha kwifasha. Rero ndagira ngo nkubwire ngo igihe icyo ari cyo cyose udafata umwanya wawe ngo usome ijambo ry'Imana, ndagira ngo nkubwire ngo kuyoba kuri hafi yawe, kuyoba ntabwo kuri kure yawe. Ijambo ry'Imana twarihawe nk'umuyobozi, ukwiriye gufata umwanya wawe ugasoma ijambo ry'Imana, ukwiriye gufata umwanya wawe ukaryumva, ukarikurikira, ugakurikira ibiganiro, ugakurikira ijambo ry'Imana, ukajya mu materaniro ukabasha kumenya ndetse ukanasenga. Imana yacu nitugirire neza, nta kundi ushobora kuyoboka. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Imana yahamagaye abakozi bayo, ni byiza koko urakwiye kubisunga, ariko mbere na mbere n'iki ijambo ry'Imana rikubwira. Imana yacu nitugirire neza, ntabwo wamenye niba ari njye muriganya cyangwa ari uriya muhura ukubwira ashaka kukwereka yuko nawe ari mu nzira, ariko ndagira ngo nkubwire mwene data, mbere na mbere ijambo ry'Imana niryo uzagenzuza amagambo ubwirwa, aleluya, ukamenya niba ari ukuri cyangwa se atari ukuri. Imana yacu nitugirire neza. Mwene data, narinje kukubwira ngo muri iyi nzira turimo igana mu ijuru harimo byinshi bitifuza yuko tuzarigeramo. Ndagira ngo twibukiranye yuko dugitangira muri iki gitabo twabonye mu Kristo atangira urugendo, uwo bita Nyamugijya Nino na Mudakurwa ku ijambo baza kumugarura. Arangije mu Kristo arabananira akomeza urugendo, arangije ataragera kurajya agwa mu isayo gahinda gasaze. Iyo ngiyo nayo ishaka kumugarura, ariko mu Kristo arakomeza. Arangije arenze isayo gahinda gasaze, ahura na Bwenge bw'isi, nawe yifuza kumugarura, ariko imbabazi z'Imana zituma mu Kristo akomeza urugendo. Imana yacu nitugirire neza. Mu Kristo arakomeza, ahura n'ibikomeye, arangije arakomeza aza kugera ku musozi witwa Biruhanya. Uwo musozi nawe uramuremerera, ushaka kumusubiza inyuma, ariko akomeza urugendo. Mu Kristo ahura kuri uwo musozi witwa Biruhanya na Bwoba na Muswa basubira inyuma birukanga batinya intare ziziritse. Icyo nacyo cyari umuriganya washakaga gusubiza mu Kristo inyuma, ariko mu Kristo akomeza urugendo. Arakomeza urugendo aza kugera mu gikombe cyitwa Mucisha bugufi. Arangije mu Kristo ahahurira na Apolowoni, ashaka kumusubiza inyuma, ariko biranga. Mu Kristo akomeza inzira, agera mu gikombe cyitwa igicucu cy'urupfu. Mu Kristo aranga, akomeza imbere. Imana yacu nitugirire neza. Ndimo ndakubwira ahantu hose mu Kristo yagiye ahurira n'umuriganya, arangije akomeza urugendo aza kugera mu isoko ry'imburamumaro, ari rwo rurembo rw'imburamumaro iki gitabo kitubwira. Aho ngaho naho hashaka kumusubiza inyuma. Mwene data, yahuye na Mwishakira indamu, naho ashaka kumusubiza inyuma. Ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, muri iyi nzira harimo byinshi byifuza kugusubiza inyuma. Uzajya usimbuka kimwe uhure n'ikindi. Ibyo byose ukwiriye kwambara imbaraga y'Imana, ukwiriye gusoma ijambo ry'Imana ugasenga, Imana ikabana nawe, umwuka wera akagusobanurira cyane. Mu Kristo yageze mu gikombe cy'ishidikanyamana, mu gikombe cya bwihebe, mu gihome cya bwihebe. Icyo nacyo cyagombaga kumusubiza inyuma, ariko mu Kristo agira gute? Akomeza urugendo. Ndagira ngo nkubwire ngo muri iyi nzira irimo igana mu ijuru, muririmbyi yararirimbye aravuga ngo mu misozi no mu bikombe n'imisozi niho duca tujya ibwami. Ni mu misozi, ni mu bihanamanga, turamanuka tukazamuka tugatambika, izuba rirava imvura ikagwa, ariko ukaba utemerewe guteshuka inzira uko byaba bigize gute, yewe bimeze kose. Buriya Abisiraheli hari ikintu njya mbigiraho gikomeye, bajyaga bayoborwa n'inkingi y'igicu ku manywa, nijoro bakayoborwa n'inkingi
y'umuriro. Imana itugirire neza. Ku manywa bayoborwaga n'inkingi y'igicu, nijoro bakayoborwa n'inkingi y'umuriro. Ndagira ngo mbabwire ngo aho iyo nkingi yagombaga kunyura aho ariho hose niho bagombaga kunyura, kandi niba Imana ibayoboye muri iyo nkingi ikabayobora izuba riva bagombaga kugenda, yabayobora imvura igwa bagombaga kugenda, yabayobora nijoro bakumva. Bene data, dukwiriye kuguma mu nzira y'Imana uko byaba bimeze kose. Kandi Yesaya yasobanuye iyi nzira, aravuga ngo izaba ari inzira yo kwera no gukiranuka, izaba ari iya ba bandi. Aravuga ngo abagenzi naho baba baswa bazayinyuramo, ariko aravuga ngo umunyabyaha uwanduye umutima uko yaba ameze kose we ntashobora kunyura muri iyo nzira. Imana yacu nitugirire neza. Narinje kukubwira ngo muri iyi nzira harimo abariganya, kandi nuhura nawe ntabwo ari we wa mbere uzaba uhuye nawe. Narakubwiye ngo kino gitabo kirimo amakuru yizewe kandi yuzuye. Abariganya barahari, maze kugusobanurira inshuro nyinshi. Umukristo yagiye ahura n'abariganya bose bifuza kumusubiza inyuma, ariko kubwo gutumbira no kumenya uwo yakurikiye ndetse no kumenya icyo yifuza kugeraho, Mukristo akomeza urugendo. Imana ibampera umugisha. Ndashoje. Nitugaruka nzababwira ku gice cya 23 kivuga kuri muhakanamana. Imana yacu nitugirire neza. Uri Imana isumba byose kandi urakomeye. Uri Data wa twese mwiza kandi uri ibyiringiro bizima. Uradukunda, utwitaho. Niyo mpamvu uko bwije n'uko bukeye wongera kutugarura, ukongera kutwigisha, ukongera kudukomeza. Nuko wifuza yuko tuzagera iwawe amahoro, tukahagera turi bazima, tukahagera tudateshutse. Imana itugirire neza. Ntabwo wifuza yuko tuba nta bwenge muri iyi nzira, ntabwo wifuza ko tuba banizera buhoro muri iyi nzira, nta nubwo wifuza yuko tuyobywa n'umuriganya. Niyo mpamvu muri iyi nzira uko bwije n'uko bukeye uduhereza urwandiko rukatuyobora muri iyi nzira. Uyu mwanya ndagushimiye. Ndumva nongeye gukomezwa n'ubu butumwa, ndumva nkomejwe n'iki gice cy'uyu munsi. Imana ishimwe. Umuriganya arahari, Imana ishimwe, ariko umutabazi nawe ari hafi. Aleluya. Ubwo Mukristo na Byiringiro bamaraga kubohwa, barangije bakabona yuko bayobye, bakimenyaho icyaha cyabo bagaca bugufi, ngo bagiye kubona babona uboherereje umuntu urabagirana, arangije abacagagura iyo migozi yari ibaboshye, arangije abasubiza mu nzira. Ndagushimira ko nubwo tujya duteshuka utajya utujugunya ngo dute. Ndagushimira Uwite, ndagushimira. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twabonye yuko Mukristo na Byiringiro bamaze gusubizwa mu nzira, bahawe igihano bakarambarara bagakubitwa, ariko twabonye yuko abukundura abacyaha ukabaha n'ibihano kugira ngo bigishe kuguma mu nzira yawe. Imana ishimwe. Turakunezerewe rero. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nukomeza ubane natwe, uherekeze ubu butumwa, ubugeze kure hashoboka, kandi Mwami ibyo wagambiriye uba ari byo ukora. Mu izina rya Yesu, abo wifuje ko bugeraho bukabagirira umumaro, Mwami bubagereho. Mu izina rya Yesu, umuriganya wariganya umuntu uwo ari we wese gukurikirana ubu butumwa, Mwami mu izina rya Yesu, mu butware bwawe no mu bushobozi bwawe ndamanura umuriro umutwika uwo muriganya. Imbaraga yose y'umwanzi yitambika ihure n'ukuboko kwawe gukomeye mu izina rya Yesu. Urakoze rero, ukomeze kubana natwe kandi uha umugisha buri muntu wese wakurikiranye buno butumwa, kandi bumwigishe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibamira umugisha bene data. Ni ahangaha dushoreje. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Iki gitabo kiraryoshye, ndakigukundishije. Imana ibaha umugisha. Uramutse ushatse kuvugana natwe, nimero ya telefone tugendana, waduhamagara, watwoherereza ubutumwa, yaba SMS cyangwa WhatsApp. Imana ibaha umugisha. Ni 07 8 71 03 30
n'icyenda. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu, amen.